waba ukeneye guhesha isura ya kinyamwuga business yawe cyangwa igikorwa gikomeye uri gutegura, gana Techno Market Printing House. Wifashisha ikoranabuhanga rihanitse n'imashini zigezweho mu kugusohorera no kugutunganyiriza ibikoresho byamamaza, promotional materials, ibyifashishwa mu nama zikomeye, conference materials, harimo ibitabo bya kalite ya mbere bitunganyije neza, brochure na flyers, banners z'ubwoko bwose bugezweho, posters ku rupapuro cyangwa plastike n'ibindi byose wadukeneraho ku bijyanye na printing na branding. Dusange mu mujyi rwagati i Kigali mu nyubako ya Demire ahateganye no kwa Ndamage, tuguhe service yihuse kandi inoze. Wanaduhamagara kuri 0788 15 88 00. Techno Market, we print for you. Atwanwise hari umuntu ufite silence ngatwara umugenzira. Urihangana rero nta silence dufite. Kuki nta silence mufite se? Erega biragoye kuyabonera icyarimo. Ya papa, ubwo ntabwo muzi gake gake. Yego. Ikigo cy'ubwishingizi cya Radiant cyabashyiriyeho uburyo buborohereza kwishyura ubwishingizi gake gake. Bwabo bw'ibinyabiziga, ubwo kwivuza, ubw'inkongi y'umuriro n'ubundi bwose butandukanye. Uzi ko noneho ushobora kwishyura ku munsi, ku cyumweru cyangwa ku kwezi. Ibintu byaroroshye. Igihe ukeneye ubwishingizi ugana ishami rya Radiant rikwegereye ugahabwa ubwishingizi wishyura uhereye ku bwizigame bwawe. Kanda akanyenyeri 543 urwego ukurikiza amabwiriza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 38 18 95 cyangwa 0790 56 75 63 cyangwa ukegera ishami rya Radiant rikwegereye. Muri Radiant isezerano n'isezerano. Umuturanyi. Utagira ikintu kikongera kurya. Ndavuze ngo utagira ikintu kikongera kurya. Kuvuga ngo uko subite byawe wabaye uretse gatoya. Wabanje ukumva bose byavuga ko werute misi ikarame. Ndashaka kumenya ninde wamufungure ngo yinjira. Hehe. Hano. Urumva runo rugi irangufuri nanjye nigeze kubitekereza ko ishobora kubifite ikibazo. Iyo karaza karaka inyuma irasakuza cyane. Nashyizemo amavuta kare kugira ngo ndebe ko ninjye wamufunguriye. Urashaka ko ndi nabi bizagenda bite? Ninjye wamufunguriye rwose. Ariko nigeze yinjira mu nzu. Namubwiye ntiguma hanze hatutanatwiba. Ndakubaza ko nayo nakwirukanye waje no kugira wagarutse ute? Nani inzara. Wari ufite inzara. Kuze yarashonje. Ndagomberuka kurya. Mvura nkubwire. Nakoreka mbaza nkubwire werute misi. Siko bimeze. Nta magambo menshi nyine gutera munani. Rangiza kurya umufungurira igipangu. Rufonsi ndakubwiye ngo bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma. Sinongere kurebana naye mu maso. Ngende burundu. Ndakubwiye ngo sinzongere kubana naye mu maso. Rufonsi. Azongo amaya amazi ahari kubera iki kandi ndi kuyabona. Ase n'umuntu akubwira ngo amazi ahari ntabwo byo nyine ndabyumva ariko kandi ndi kuyabona. Ntayahari rero yanyu ntayahari. Genda ujye kuyagura ahandi. Kubera iki nyagura ahandi kandi hano harahari kazungu? None se ubaye iki noneho kanakari kuma amazi nkagenda bigiye kuba big deal noneho? Ko mbona warakaye bigenze gute? Ako bamenda neza kongera kureba. Mwanya no munago ndaguhaga ndashaka kumeza nkureba buri kanya. Okay. Urura ariko. Shanda. Aze kunde wajya nkunda urambanje. Kunde uvugana mu mushiya nk'uri nko kirarira igitiriti. Nuko kandi birinda. Shitwani. Kukunzi sike mfite yanjye aho. Akira. Banza ufate makakenda mu bintu byuzajye bafufika mu itera pete mu gitondo ko nakazanye.
ariko mbona mugani none igikonyine cyongeye kuba kibisi byagenze bite ngute se ntabwo bwo cyaba kibisi uziko nashyitse mu rugo nkasanga inka ubwo inka nke bari bararengejwe ubwo ko twashyize igihe cy'imvura harimo inshugura harimo isazi harimo iki ndurugamo ndagenda nzibamo n'akakorogeti kamwe kuba maye ngenda kanshiriyeho ndagenda njya ngo nabayeho kugahinduriza genda se baranseze birera cyo n'umundi birimo kagira ubu se rinda ntabwo ukamagaza ahangana ndimo nkubwira ndeka ngaruke mu rugo njye kureba icyo gukora byanye nayo bitangiye kuzamo wagira ngo hari ikibazo kindi wewe ukuntu ko rusigaye umbwira nako Jufrika nkubaza ubundi umfata nk'iki koko wahindutse koko ko mbere ndamutima mubi wagiraga ko mbere wari umuntu w'umubyeyi wumvira abana be ukatugirira imbuwe nawe ndindira mbanze ndangizanye na boy kuki usigaye ko kumeze gutyo usiko mama yidi wagira gusigiye gwa mutima gwe umva kubwira uto yego ndakumva ibintu ni bibiri aramara kurya soka agende nimba ibyo ngibyo bidashoboka mwembi mujyana yaragenda aho kugira ngo ngende yagenda bizana ibintu by'amarangamutima abantu bari kurya reka tubanze turye twige ku kibazo cyabo ufite ni amenyo yagutse no muvumva ibintu byose washinyika Kazungu ko mbona ibintu bigize big deal. Genda ujye guhahira handi hano n'amazi yanyu. Kubera iki si? Kandi hari yandi kuyabona mama ya manene niyo nshaka. Amazi n'indi yabuto. Amazi n'indi yabuto. Mabuja niyo yashaka. Mabuja wo? Brenda niyo yashaka. Wabivuze se ko ari ninda ko mbizi ko Brenda atayabuto. Oh yani Brenda nagarire. Imbere yuko nyine nje hariya mukamfata nk'umwanda umuturanyi mudahereza agaciro mwumva ko mbese ari amahera ari aho ngaho atambuka nta kintu nta kamara bamariye urumva nanjye mwaza kunyaka amazi hano. Ako Kazungu ibintu bibaye hariya mu gipangu noneho bizanye ne ku kazi bigiye kuba big deal Kazungu. Bigomba kuza ku kazi kubera ko bibereye wanyu nanjye hano rero ni wanyu. Umbona nk'iki? Nakabaye ngufata nk'umugore wanjye n'uwo warakunze ukansanga muri iyo. Akabaye uri umugore wanjye. Ubu rero uri umugore wanjye w'imisi wejo mu gasheje ariko nta nubwo biza gutinda. Ndagushubije ariko ntabwo ushubije ibintu bizima. Ongera umbaze. Shaka Jufrika ngugize kuri rero nakubeshye. Ngiye nawe ndabona rwose urukundo rwawe nanjye nta hantu rujya nta naho rugana. Ezabane se zibaze ijya. Ezabane zibaze ijya. Okay. Ngenda njya nkubwire ko kuva ngiye namenyana nawe. Urukundo rwanjye nawe rwashemo ibibazo. Bihe se rinda ko umunsi umwe twagizemo akantu gacya kubera ari kuri agutwi ngo n'umugisha. Ngaho mbarumbwiza ukuri umbwire guhera ku itangiro ngiye natumenyana nawe. Ni ikihe kintu kizima waba warakoze ukavuga ngo ngiyewe ndi umukope w'uyu mukobwa nkora ikintu ni ibibazo buri munsi guhera kwa mbere ni ikibazo kwa kane muri make none undusha ibibazo kandi abakobwa ni nawe berekana ibibazo ahubwo uri umuhungu werekana ibibazo gusa. Ndebera yewe ubwo naba ntazi byo gukopa ibyo ngibyo uvuze yaba ari umukopo niba ari umukopo n'iki kintu cyo ntakoze kuri inzu ntabwo najyaga mbyuka mu gasheshe nkicaranga ukarinda ubyuka amagaza ahangaha nagereje ngo murebe nguramutse wowe hari imirimo wagiraga sinago nahamaga nshaka kuganiriza ugakomeza ari umunga. Ako Kazungu reka ko kabya reka mazina n'inkwebwire Kazungu umuntu ni bwakigaruka ariryamye araru aryamye gusa mbasa banzaruke muri mind ibintu yakiye mnago tubizi ibintu byose yanyuze mu naki n'umuntu abizi none ubuwe waraka Kazungu nawe ujyobe nk'umuntu mukuru mani ujye utekereze nk'umuntu mukuru ni bwakigaruka murumva uze basi wetu Kazungu nawe wapi Kazungu none so shaka ngende ngura basi kari kanyene neguri yari yaruguru nari none se mbigenze gute nakumusebe iki se uvugishije kuri nge kuba ndi umuturanyi wanyu basi bibabera umutwaro mubona ndi umutwaro kuri mwe. Kazungu nago bakubonye nabi nago bagutwaye nabi gose ikintu kihari umuntu ni wakigaruka yari agomba kubanza kuryama mwakaruka mu mutwe. Mugisha rero cyane nagakubwira nuko Jofre yaje Jofre kandi nari nabikubwiyeho ngire ngo uri kwa muganga cyagihe mbwira yuko hari inka yari yagurishije
ndetse agurishaho ni ku gafamu ke kandi ko kugashanga hepfo hafi n'intuza n'idamu. Rero akaba azanye amafaranga aje kwiyubaka, urabizi afite numvaga avuga ngo arashaka afite no gutera imbere we na Linda, simbizi njye urabizi cyane kundusha. So rero mu gihe atari yisuganya atarashaka inzu niwe nashaka kujya kuba wenda undi, ariko nkaba nagusabaka kubanza nanjye nk'ukuntu waje mu mujyi ukaba none ufite amafaranga, reka rero ufite ijambo mu muryango kandi ariko bidashimishije, ashaka kugira ngo ndi hano icyo ndakigusaba nka mukuru wanjye. Ibyanyuzwe mu kazungu nta n'umuntu umwe wese abizi. Oya mbwira basi wenda ufite amakuru kundusha cyangwa se wenda ubana na Linda kundusha, ubona nyine ndi umutwaro kuba mbitaho, nkamenya ngo wenda mukeneye ibi mukeneye iki ngiki, nkaza nkabitaho, nkamenya uko mumeze, nkashaka kumenya uko mwaramutse, bibabera umutwaro mbese nzabira igamuturana turayego nta kibazo cyanjye urumva, ariko wowe nawe banyamo nawe uri witwara mu bantu sibyo. none iriya nshinze ngo ni Linda, irinda imbwira kuriya gute, irinda yifata ikamfata ikantaranga, mvuze mfashe umwanya wanjye nkafunga iduka nkavuga ngo reka nzi ndebe uko Brenda ameze, Linda kantaranga kuriya, nawe ukajya ugafatanya ukavuga ngo kazungu umwe mumfata kuriya kubera ntabwo ndi umuntu nk'abandi. Uri umuntu reka noneho ushakajyanye nange zamuke zariya za ruguru zose ngingo ngiye gushaka amazi, kandi hano hafi ya mu rugo kazungu wo mu rugo mututuranye mu rugo. Nawe ibyo ngibyo uri kubivuga kubera ko hari serivisi ukeneye, nanjye nakeneye serivisi yo kuza ngo nite kuri Brenda, menye ikintu akeneye, ndebe ni wenda mbonye yakwishima, murabyanga namuva mu nkeneye amazi namwe uyu munsi ntayo muri bubu. None se umurundi wa mbere ubona afashe umurimo se uwo bwakeye banyirukanka na biriya bintu kugira ngo satani ariko natera umuntu akamuzengerera, maze uzarebe buryo umuntu uzakira satani amurwanya kubi. Ariko kuri iyi nshuro naje nje unyitegeye mvuye iwacu mbabwije Butomasi nko kureba ndabwira akarakanjye kose mukampere hano, akarakanjye mukami yitwa iyanjye ndayigurisha, nibwo mvuye mbese niteguye, ariko sene ndazizanye Linda ubu nicyo nane nkushyiriye hanze kugira ngo tuganireho nkubwire plan yo mfite yanjye nawe, nicyo wumvira nkubwira ngo ntabwo buri burare kabiri sitovuye mu bintu twari turimo ngibigeze. Urumva kazungu none usakangeza ari ya ruguru, ahubwo n'ikindi ngufikiye n'amakuru. Iyo amaze amakuru yose ufite, niba nanjye nabakeneye nkakenera kumenya amakuru ya Brenda, mugira icyo umbwira nanjye mu munsi nta mazi noneho namenye. Basi ngiye ngufikiye amakuru nyine mfite amakuru ngewe, ariko nange kuba amakuru yange kazungu banzoma amazi, amakuru ndayafite kandi yaryoshe kubi, ndabizi ko kuna amakuru kuna nkuru kazungu, banzoma amazi nange ngubwire nkuru neza, kandi ndabizi kera kunyezeye umunsi wose urahera, umunsi wose wishimye ku nkuru ngiye gukora rwose. Mufashe niyo byaba ari amezi 5 cyangwa 3 cyangwa 7, ahubwo nibyo ndi buhitamo guseka se. Ariko kumva nta kintu gishekejemo aho ngaho. urakoze kubwo igitekerezo warongejejeho. Mu by'ukuri umuntu ufite umutima wese agira ibyo yifuza, ni ku isi iteye kwifuza kuko, ariko ukuntu isi nayo idufata ntabwo icyo twifuza buri gihe ku isi ariko tukibona. Ubwo rero nagira nkubwire ngo ibyifuzo byawe, ijambo ry'ikinyarwanda ribisobanura neza ngo ni ibyifuzo. ntabwo ndashaka kumva icyo umbwira. Uracyumva hano ntabwo ari muri ghetto, aha ntabwo ni ibana, uru ni urugo rw'umugabo n'umugore, ibyemezo bifatirwamo umugabo n'umugore barabiganira, ntabwo wakwaye urayura ndaraye bifite ukuntu bigenda i Kigali, ibintu bifite uko bigenda.
hano niba hiyongereho umuntu umwe nuko duhaha birahinduka ko ni sitoke y'ukwezi nyine hano i Kigali ntabwo ari nk'iriya mu cyaro bivuze ngo turaguhahira ntabwo rero ndi bukwemere ngo nuko uri murumuna wanjye mbangamira umugore wanjye kandi umugore wanjye hano se abuze murumuna we cyangwa umusaza uza kuba hano byo kujya aho ngaho byo gukururuka menya ngo ryari nanjye ndaho nta sene mfite se nazizanye ubuse noneho uciye bugufi ugiye gupropose cyangwa kuzanye amafaranga cyangwa kugurishije izo nka zanyu niba ari mwana rwa kuzitema sinzi uko mwavuga ariko se wagenze ibyo byo bivuze ko uje nagaruka wa propose sheri ntagaruka rinde ibyo bintu byo gupapoza niba ari gupapoza nabikubwiye guhera kera icyuzi cyo nuzi ko nkukunda ariko niba ushaka kurebera urukundo rwanjye yuko napfukamye ibyo ntabwo ari ikintu wakabaye gitekereza njyanga icyo wakinsomyemo kera kandi urakomeza urankunda ahubwo njyanga iminsi ingahe maze narahanga hari undi muntu waje aravuga ngo azapfukama ava nkanashishutse ahubwo reka nkwibwirire nanjye ukuri guhari nudate ivi rimwe se ntabwo rimwe nanjye ntiryemeye udateye amavi abiri ugapfukama neza ushaka undi mukobwa uzihanganira ibyo kandi ntabwo ngende kunegosiya nawe urabizi ariko kandi ikindi kintu ndakubwira ngiye na gahunda mfite yo kubana nawe cyamwita mpubwira kiro gute se ibintu by'abantu biwacu byaza umuntu yakwibonera habi i Kigali mukaza mukirunda reka tubicike rwose kwigira habeho kwigira gusa ubu mari kimwe mu kuru wanjye icyo nkumarira ngiki rero inama n'ubuntu ntabwo nzi kwishyuza mukuru wawe yaje yagurishije dore yatangiye kugurisha umwanya sibyo igikurikiraho ni iki ejo muzaba murimo gusaba nkubwira ngo gukorera amafaranga biruta kujya kugurisha niba yatangiye kugurisha umwanya akagurisha inka ayo mafaranga yazanye i Kigali ntahomba kizagisigaye no kugira gute gusabiriza genda ubwire mukuru wawe rero nawe ugira inka mwagurisha umwanya mugire gute mufata ahantu mubane nk'abantu b'ingaragu mugiye kugura ibishyimbo bya mituyu hano turya ibishyimbo bitetse murya ibya mituyu byo ku muhanda bitewe nayo mufite desa murarya ariko hano siko bigenda ngewe nzaba nagiye mu kazi umugore yagiye kugira gute hanyuma tugushakire n'umukozi ukwitaho hano wirirwa ahangaha ni uri nyir'urugo ko ntawe wirirwa ahangaha twebwe niyo mpamvu tutagira umukozi hano twese ni ugushakisha nza gusiga ahangaha uri ikirabyo taza kuntuka nanone oya ntabwo mutukande kukubwira Fred shakira igisubizo kuri mukuru wawe kuko niwe muri mu kigero kimwe ubona kuvuga ngo urankarabye mugihe ntabwo wenda ngewe nanagufashiriza aho ngaho ariko icyo ntari bukwemerere none ahangaha wenda naza kubwira na madamu nuko ntabwo nakwemera ko hano amezi 2, 3, 4 ntabwo ibyo bibaho mu rugo kereka ari akazi uje kudukorera hano nubwo muzinya kugiye kugenda we banzo amazi ngiye gukubita inkuru Usebe ntabwo nguhereza amazi wavuga ngo uri unterefema ryo kumenya amakuru wagira ute ntabwo musebe nta mazi kandi ukeneye inkuru musebe nta mazi hari ikintu ngiye kukubwira ngiye gugushimisha kijyanye ni brenda so shaka brenda si wo shaka si we banzo nkubita amazi ngiye gukubita inkuru none banzo nkubita amazi ngiye gukubita inkuru tit for tat nkubita amazi ngiye gukubita inkuru ndayifite nziza cyane ariko nawe kuye kubanza mu amazi iyo urimo kwera akaza bivemo inkuru se ni sawa ni sawa tu inkuru ni sawa kabisa iwe bazo mu amazi ngiye ngwere mubwire inkuru yanjye neza ushaka yanga yandi manini niba yandi manini yo dushaka nagoze mu amakuru kazi ngukunda amakuru cyakora uriya makuru niyo ya mbere ndagarange ndabize inkuru niyo ya mbere undi bajya bavuga baba baseka ariko ikintu cya mbere ni amakuru ngambwira bimeze bite kandi mayina mazari ikintu yatashyushye neza bimeze bite sawa nta nkuru ufite none wa musebe iki musebe ntugakire n'amarangamutima yanjye cyo ukunda cyane amakuru kurusha amafaranga musebe
ntugakine n'amarangamutima yanjye mereza amazi nayo nkwaye musebe mereza amazi nayo nkwaye musebe mereza amazi nayo nkwaye kazungu musebe ndakunigira hano niga nari ngiye nta gahunda mfite yo gukora mariage none se Linda ko aricyo kintu cyanye ukangije kinjyana mu rugo tubageze tuganira nanjye cyane ndagusabye kugenda guhinduka nagusabye ngo uze ngiye ngo ndongore mpo umugore wawe guhinduka kwa mbere nukuza nashaka gutinda nkaza mfite plan yo gushyira mu rugo nta mukanshyira mu rugo ugakomeza muri bya bibi byawe ibihe bibi urumva ni stock ugiye gukora se ni uretse umbere uretse se banze unyumva mukagira ariko se mukagira imana ninde mu wari ufite ma device Fonsi ujya kubabara wirira mva kugiza ukuri ntabwo bishoboka yuko wagenda ntabwo bakwirukana gutya oya papa itarakabije cyane rwose reka Roza yaraje ahangaha ibintu byaramahoro kibu yaje ahangaha abaramwakiye mama yidi ari mama yidi wamukoreye amabara yose ibibazo byose yaragiye arongera aragaruka kandi baramwakira ahangaha urumva yewe na murumuna mama yidi nawe nuko byagenze urumva uriya Geoffrey nawe yaraje ahangaha akora amabara na mabuja nawe kandi barongera baramwakira ahangaha mu rugo Gatogo yakoza ibibazo nk'ibi umva yavuye haraye joro ramaruka ayikubita no hasi arongera iriterera baramubabarira ntabwo bishoboka yuko boss yakwirukana ko wagira nje ngo naramwici yarakunda oya umva nkubwire ushaka ikintu tumubeshye gahunda mfite yo gukora ukwe vuba nshaka gukora ubukwe nyuma y'imyaka 2 uhindutse twakomezanya udahindutse ubwo nashaka undi ari ikintu kimwe cyutazi rero n'ubundi gahunda yo gukora ubukwe ntabwo igira abantu babiri cyarimwe ngo bose babitekeretse igira umuntu umwe kandi igenda cyayikomeje ahubwo ikintu kimwe n'ikimwe iyo myaka 2 ufite y'umupfumu wabikubwiye ese ibintu byo bita guhinduka mu minduke ejo mu gashesho ugiye kureba ugasanga ndi kuri yini neza nta kintu na kimwe gipfa wakemera iyo myaka 2 ukahindura ibyumweru 2 sibyo cyangwa biganiraho nabo mu rugo bakuru hamuze niba ari nabyo byagora utwiriye ukaza wizeye ko uje kuba hano none se base ku bwawe umpaye iminsi ngahe ngo mbe nanjye ndebe icyo nakora umugabo iminsi nguhaye ari ibishoboka wagenda none ariko ntago ariko mvuze sibyo wowe nk'umuntu ufite ikinyabupfura uba ukareba ikintu kitansebya ku mugore wanjye kuko nawe buriya niba biwabo bataza hano ngo bahagume aba yancishije n'ijisho agataba abantu abashoje ugomba kuyagarara ukamubwira uti nari nsezeyeho rero ukavuga ati buriya mugisha aturuka mu muryango wihagazeho wigira gute wiyubaha wagira gute akosora we nta nturebe umfurire Fred nturi bunsenyere Fred nturi bungurire gaze Fred wabukuri cyane ndabubeshye dushaka ikintu tumubeshya gituma uguma ahangaha ko ndi kumva ibitekerezo byanjye mubwire ko twite mubwire ko twite kandi ko ukeneye amafaranga yo kwitegura umwana kanahita nyirukana mwe ngo rubonzi ngo ndago nagutungana n'umwana wawe nese ubwo ngo tubigenze gusa tuvuge gute ahubwo reka ngubwire kamubwire noneho ngo papa ye mvata nzaje ngukorera ndukanye ishuri ibi byose byo waba uri kunguka ikize waba uri kuramira ikize n'ubundi ko byaruzwa n'undi ukagenda ahubwo mva nkubwire ikintu kizima mama waramuzi aramuzi uvuga ko mama wawe yapfuye ni ikintu cyiza cyane cyane nimbaga ko mama yapfuye zino naranyirukana nyine ngo genda ujye gushingura mama wawe nyine vuga yuko wabuze amafaranga y'isanduku kuri nk'amezi 6 ahangaha Ma uri kunyumva ma ngenje nukuri ko Imana narambiwe hano hantu ngenza rigiye kunyicira mu nzu none se uragira ngo nkore iki none se ko n'umwana ari kurira none se ma uzaza rero uyu munsi kuba umbeshya ngo uzaze ejo ko inzara igiye kunyica uyu munsi nagiye kwa papa Temisi ndamubwira ngo name ngibyo kurya amateke n'ibishyimbo
ko wabuze isanduku ukore nkanga nk'amezi 6 mubwire ko gushaka amafaranga y'isanduku ubwo murambo se gubeguriye ariko subundi koko kumva kubwire tembe ari kindu nungutse reka mubwire ngo iwacu ngo imfura yaguye ijana amazu none nabuzanduka kuba iwanyu wahageze usanga nta nzi hari inzu yaratembye azakubwira ngo ukurikira amazi mpaka kuyigezeho no mubwire ko urwaye nk'impyiko cyangwa ibihaha nyine ikintu cy'ikirwara cyo mu nda gikomeye cyane ngo temuzi kuri ikigogi ngwaye impyiko se ni muganga ndabanje hano kuzibagisha hano kwa papa yidi cyangwa se wemere n'ubundi ayo makuru yafite akanunu emera uvuge ko urwaye mu mutwe ukivuga ngo mvana amaboko mu ko ariho bahera agusuzugura nawe ejo mu minsi 2 ishize yakubwira ati koropa aho yaje jewe none wagomeza uzamura amaguru akoropa kabiri ari wowe wakoropera se aho umugore wawe ko yabasuzugura cyane ntabwo mbivuze ko yabikora ariko waba wisuzuguje murumuna w'umugabo we akankoropesha ariko murumuna areba indeshyo yawe uvuga ngo murumuna w'umuntu ndeshyo yawe wakabaye ibyaza umusa iyo amavuba atsinzwe buriye ndeba indeshyo yawe ukuntu yadupfiriye ubusa havuga ni mu ikizongo aho bakubwo ntabwo urimo kunuka oya kubwiza ukuri ngwaye none ndagashaka umusazi ndago se uzambwira ngo se kujya kugwarira ngo mucaro cyaba akundi ko kumunzira giki reka mubwire ari kintu ntekereje kiragiye wakigaruye kiragiye kanamve uretse kandi hano nyuma hano mu mutwe arimo konuka kumbaga ku rutoro gatoya kirabyushye cyane kirimo kiranga kwigwamo kanumve kiraje gisubiyeyo none se ukivuga ngo mva n'amaboko mu mufuka ubundi waretse ngigira i Kigali nkajya kwa wa mu mama nakoreraga nyine nyiramazu ko yabyemera nkajyana n'umwana none se simsumbwiye ngo mva n'amaboko mu mufuka sinaza nivuze ngo ngiye erega ndabise ubwenge bwe ntabwo ari bwo ngewe mfite ubwenge bwanjye ngewe buri hejuru nshobora gukora amafaranga nkayabona nkajya nanarira n'umwana kiraje kino gihe cyagiye we gisubiye inyuma yakibagiwe nk'inkweto wenda cyaje cyambaye ibirenge aha kanumve yego umva kubwira ukuntu bigiye kugenda uvuga yuko gatogo murimo amafaranga kandi ariko kwishyuza bya hato na hato ndetse cyane ariko kotsaho igitutu hasi hejuru nurangiza umubwire ko ushaka amafaranga yo kugira ngo wishyure gatogo umubwire ko numara kwishyura gatogo bizaba birangiye umva nta n'umuntu uzamara aho ngaho uzahita wigendera burya abantu bose iyo yakwirukana niba ari umugome nta muntu udakunda umuntu ukora afite intego niyo yumva ko ufite intego yo kwishyura akazi arakaguha ibishyimbo byarashize imyumbati nayo hasigaye mike ahubwo reka nkubwire ma uzi ko nari nibagenda no kubwira wari ubizi ko Rose afite ubukwe na papa yidi bya bintu twakikaga byari byo papa yidi wa undi temisi yanda akorera
uzi ko nanibagiye buriya nta nubwo nyishonje ahubwo nanibagiye kubwira amakuru Roza afite ubukwe yego kandi wibuke ko Gatogo ni murumuna w'umushoferi we nta kuntu yakwima akazi rero urumva ko muziranye n'ubundi bitekerezaho umbwire teme bujya baravuga ngo umusaza arasaraga akagwa ku jambo cyane rwose ubuye ku jambo wewe ari nge nawe ninde wasazize ako rero utangiye kuvanga ibintu murarazaguye ibitekerezo bizima utangiye bitesha agaciro narimvugishijwe mva ratahubwo ari ikintu nungutse Gatogo andi mama ago mafaranga guri kuvuga Gatogo kuri mu mafaranga muri muyagandimo ahubwo buretse ari ikintu mbonye ngo uye gukora aka kanya ngukurikire okay umva abaye umucyadukiranye dore nawe bavuga ngo nzigira i Kigali bamusanga nyine kuko turi inshuti anyemere tubane mu nzu imwe Kigali yavukanye imbuto umva ubukwe indowa y'abasilamu papa temizi ngo ni uzamubera umubyeyi nawe mubwira aravuga ngo ngura nacyo papa temizi ni uzamutanga none se mbigenze gute mambeho gute ahubwo mani biranye namubwiye wowe na papa Temisi mwamubera umubyeyi none bakabaha amafaranga y'inkwano sibyo rata Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Sibyo igihe umumagariye ubundi wari cyangwa ntabwo uri kumva ko nimero itari gucamo niyo mpamvu ndi kugutsinda ahubwo giruze tuyavuge giruze tuyavuge karanasoni nta kibazo nzongera ngo mpamagare tubivuge neza noneho tubinononsone nyagutere neza nari mu muhanda ngiye kumwonsa ndemera bya bijumba byose mbiriye nta kibazo ko nzabanza nguha amakuru bayi Brenda, Imana ishimwe ndaje nona hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voilà noneho singihamagara Rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi